inteko rusange mutwe w'abadepite yanyuzwe n'ibisobanuro mu magambo yagejejweho na minisitiri w'ibikorwa remezo ku bibazo yari yabajijwe bijyanye n'ibikorwa remezo by'amazi amashanyarazi n'imihanda reka noneho duhe umwanya jean paul maniraho atugeze nk'urirambuye abadepite babaje minisitiri y'ibikorwa remezo ibibazo binyuranye byibanze ku mihanda n'ibikorwaremezo byangiritse niba itarigeze bikorwa ibibazo by'amashanyarazi n'amazi ataragera kuri bose n'ikibazo cy'abaturage batahawe ingurane y'imitungo yabo yangijwe kubera imirimo yo gukwerakwiza ibikorwaremezo intego rusange yagaragaje impungenge itewe n'ibibazo ibaza ministiri 'ibikorwaremezo d sanzimana ernest niba bidashobora gutuma bimwe mu byo guverinoma yemereye abaturage bitarenzeumwaka24 bitagirwaho tumwe mu turere turacyari ku ijanisha ryo hasi mu kwegereza abaturage ibikorwa remezo by'amazi ku buryo hibazwa niba intego yo kugeza amazi meza ku baturage bose mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ikubiye muri gahunda ya guverinoma y’imyaka irindwi izashobora kugerwaho mu myaka isigaye nyuma yo kugaragaza impamvu zatumye bimwe remezo bidindira harimo ingengo y'imari idahagije y'ibihe imiturire itubahiriza ibishoshanya mbonera n'ingaruka z'icyorezo cya covid 19 ministri y bikorwa remezo avuga ko guverinoma yafashe ingamba zitanga icyizere cy'uko ibyo yemereye abaturage bizagerwaho ku kibazo cy'abaturage batahaye ingurane ikwiye ku mitungo yabo yangijwe kubera ibikorwa byo gukwirakwiza remezo by'amazi dr sabimana enest avuga ko abatarishyurwa bagera ku 125d naho na abatarahaye ingurane ku bikorwa byabo byangijwe n'amashanyarazi bagera ku 153bd bishyuza asaga miliyoni eshanu z'amafaranga y'u rwanda minisitiri remezo avuga ko aba bose bazishyurwa bitarenze igingo cya kabiri cy'umwaka w'ingengo wimara 23 kandi amakosa yo kuvana abaturage mu byabo batabanje kwishyurwa ngo ntazongera gukorwa aya mafaranga nayo akaba hari ndetse dosiye zimwe zikaba zaratangiye kugera minikofine ikibazo cy'ibikorwaremezo bidahagije kigaragara no e, mu mujyi wa kigali amazi mu mujyi wa kigali akomeje kuba ikibazo hashize imyaka icumi n'ibiri bamwe mu batuye umurenge wa mukarere ka gasabo bavuga ko ikibazo kibageraho ingaruka mu bukungu n'imibereho myiza cyane cyane iyo bakeneye guhabwa cyangwa gutanga serivisi ahantu hahurira abantu benshi iyo imvura itaguye yasohokereho abaturage benshi natwe abakozi bari mu kigo bashinzwe guteka bagaburira abana bari bafite gahunda yo gutegura ibyo kurya by'abana yasatwe ayo kurya y'abana niba uza kuko kuba abandi bategura ibyo kurya turabasaba no kuyakuzana amazi ubu dufite amashuri agera kuri ane twatangiye igikorwa cyo kubaka iyo turimo tujya gusakara ibikorwa byo gusakara bakoresheje amashanyarazi umuriro uhita uba mukeya bigatuma kompiyuta dukoresha n'ibindi bikorwa bijyanye no gufotora bihita bihagarara adutwaye amafaranga akaza avuga ngo ntituzane amafaranga ntituzane amafaranga nawe aratubwira ngo ntitube dutegereje ubwoze tuzategereza kuzageza aryamye turifuza ko natwe twabona ayo mazi natwe akatugeraho byarushaho kuba byiza ese bayazanye bakabigenza imiyoboro mufite ubushobozi bwo kuyakurura abafite ubushobozi bayakurura abadafite ubushobozi nabwo bakajya kuri ayo masoko batabyiganye n'abantu uturere rero twagaragayemo ibibazo ikwirakwiza ry'amazi kurusha utundi harimo burera nyaruguru nyagatare ruhango karongi nyabihu na rutsiro naho uturere twagaragayemo ibibazo mu ikwirakwiza ry'amashanyarazi kurusha utundi harimo burera nyamasheke gakenke ngororero gicumbi karongi na nyabihu inteko rusange y'umutwe w'abadepite yanyuzwe n'ibisobanuro yagejweho na minisitiri w'ibikorwa remezo Dr Nsabimana Ernest jean paul Maniraho i kigali